nk'ubu ngubu ujyanye n'umuntu kuri date, yego sibyo? yego kuri date wenda muri kumwe nyine mufite impamvu mwagiyeho murakundana cyangwa se muri no gushaka kujya mu gukundana, noneho mukagerayo wenda bavuganaga n'umuntu ibintu bisanzwe ariko mwaba muri kumwe ukumva utangiye kuvuga ibintu biterekeranye kuvangasije yego kuvanga ibintu by'amasije cyangwa ukabona afite imyitwarire idasanzwe muri mu bandi umuntu umwe ari over you byakomeye uyu muntu ukabona arashishitse cyane arigunze cyangwa ukumva ari no kumva no kwiyumvisha ibintu bidahari. Yego icyo gihe yabarwaye kwiyumvisha ibintu bidahari. Wabigenza ute rero ukundanye wenda for example ubonanye n'uwo muntu yego igihe kirageze wenda mugiye muri mariage cyangwa se turi hafi ya mariage twenda kubana nyine twenda kubana kamwe atanye kwigira iyo myumvire atanye kwifatisha imyanzuro namusohokanya kuri date atanye kwigira umusazi nanjye tuvuganye agatoza akavuga ati akanyereka nyine ko katanshaka ko tuganira ako yaba ari mu bandi ariko umujyana kuri date yari afite imyitwarire idasanzwe ariko umujyana kuri date nyine kuri ubu bisigaye byeze kamanukana umuntu kuri date sibyo hareka kuri date umuntu ahuraho n'abantu batandukanye noneho hari igihe wavuga ngo deka mujyane w'igisenyi sibyo hariho date ijya kubera noneho hari ukuntu nyine mawe hafi aho ngaho mumuziranye ukavuga ati uyu muntu date nyikore hangaha umuntu akunda akazi ki akunda iki noneho akagenda akabyina na bagenzi be yishimye noneho cyagiye umukeneye ugasanga yahindutse mu mutwe rero uwo muntu ntabwo ari uwawe ntumbwire ngo ni ibibazo byo mu mutwe uwo muntu ntabwo ari uwawe mani aba ari uburwayi ngabo nsobanura uretse uburwayi buhe mujyanye kuri date nzi ibyo ukunda urabikoze byose wa mwanya nawe umukeneye ndakubuza yose iyo date ni iyi hoye nyine hari ukuntu umuntu agira uburwayi bwo mu mutwe yego ariko we akaba atabizi akaba afite uburwayi butuma yitwara nyine ukuntu bidasanzwe akenshi iyo ndwara nyine bakunda kuyita schizophrenia turashize none schizophrenia ndacyari mushyashya kuri kamera munyumvire schizophrenia ni indwara icyo kirimo intege ituma mu cyongereza ituma umuntu nyine yitwara bidasanzwe akora ibintu bidasanzwe mu bandi yego ikize bamenya muri ibi nyine ukabona umuntu ari kwitwara bidasanzwe yego ariko nyine hari ukuntu uri kumwe n'umuntu runaka wenda nk'umukunzi wawe akaba atabyangana nk'uko wari uri kuvuga ati njye najya mvuna ariko mahano ugasanga nawe ntabizi ntazi ko arwaye mu mutwe ari umusazi wemera ko yasaze ntabwo abita abasazi bitorwaye mu mutwe ugasanga nawe ntabwo abizi ko arwaye ugasanga n'ibyo akora kenshi nta n'ibyo abazi nyine ubona biba mu minota ingahe akumva aricujije ku kibira byabaye akagusaba imbabazi y'ibira byagenze gutya bitagenze gutya ariko nyine mu by'ukuri yego atazi ubwo burwayi akenshi hari igihe uhura n'umuntu nyine wamugana akavuga ati iki kiri kubyikoresha ariko mubyikoresha none ibintu byose abantu b'abanyamitwe ibintu byose musangiye kubishyiramo uburwayi ngo za Filipo za Filipora niba za schizophrenia oya ibyo ntabwo byavamo muri iyi minsi bigize abanyamitwe oya ntabwo ari imitwe ni imitwe mani ugize wumva katarwa ni imitwe ugize wakumva ko amaje kurya iyo nkoko agahita gutumaze guhaga ugahita urakara nyine kugize wumva ko utangurira iyo ve ihenze yamara kuyirya agahita arakara agahita nitahiye ni ukuvuga ko we ibyiza biramurakaza uwo muntu ajya nkora ibibi hora abarwaye rero nta burwayi mwana abarwaye mani mu Rwanda ubwo burwayi ntabwo burahagera oya burahari kandi bureze igihe umuntu ubana kubitwa dawe wowe mutipe uri kutureba abajyanye kuri date barakukubita oya uri umukobwa ukagenda ukamara kurya yego uri umukobwa kandi ufite ikibazo ukamara kwirira mwishimye yego ukanya ugahita urakara ntuzajye kuri date niba ufite iyo mico uzakubitwa uzarya inkoni oya mani aba ari uburwayi kandi abantu bagomba kubumenya uri inkoko y'abandi indwara zibaho urumva zibaho mwana ubundi sereka mu z'abazungu ntabwo izo z'abanyafrika mani n'abanyafrika barazige kuki se wumva ko mutagira no mu rugo ngo azifatwe azifatwe zirware yarambere umugore
wenda yarabaye umugore twashakanye ibyo wabyihanga. Okay, akenshi ikintu gitera ubwo burwayi hari gene zo mu muryango nyine ku muryango bigusobanurira uburwayi nunahura n'umukobwa umeze gutse turarwaye urumva bwo mu mutwe yego aba hari gene zo mu muryango kuba bakoresha ibiyobyabwenge n'imiterere y'ubwonko bwiye bakoresha ibiyobyabwenge utabizi wenda muri gukundana utabizi ariko ukabona nyine ati nitwara idasanzwe kuri datira nyamuza umugongo w'ingona akora amakosa yakora amakosa. Ikindi nyine n'imiterere y'ubwonko ishobora gutuma nyine agira iyo myitwarire idasanzwe. Yego. Rero umuntu ufite nyine ubwo burwayi yakunda kugira ingaruka zo kwigunga nyine mukaba mukundana ariko se ko nyine nkunda kwigunga ko nabigira ubwo raje ufite filibobora ndakwigunga rimwe na rimwe turashize none. Ikindi nyine ingaruka z'ubwo burwayi zishobora kugutera kwigunga ushobora no kubura akazi umva niba umutima umeze tujye bose yakwirukana no guturakara ndi munota ukaba wahindutse ntabwo byavamo. Ibindi bibazo byo mu muryango wabipfu ibibazo byo mu muryango wanyu bashobora kuba mu Rwanda cyangwa mu maraso y'abanyu harimo ikintu cyitwa ingumi baravukanye ingumi. Ikindi nyine iyo schizophrenia ntabwo ari ibisazi ntabwo ari ugusara no kugira se ugusara ni uburwayi busanzwe nyine bwo mu mutwe bubaho kuko umuntu arwara depression umuntu arwara bipolar uburwayi nyine butandukanye ariko ibyo ntuzabyitwaze wa mukobwa ashaka kurya amafaranga y'abantu muri saza wihindura bazagukubita none se ntabwo ushobora kuba kumwe n'umuntu mani ukajya kubona ukabona ari kumva ibintu bidahari wowe nyine wowe ntabwo baraba baramuteza nta nukanya gutega umuntu n'uburwayi oya nuko gutega n'amadayimoni n'uburwayi umuntu aba arimo shitani bunakomeye uwo muntu aba arimo shitani. kandi ikindi ni uburwayi bushobora no kuvurwa imini ntabwo mu bya kinyarwanda oya kwa muganga ntabwo wavura ibintu bidahari wapi mani umuntu ushobora kubona ari kwikiriza abana n'umuntu wari none se reka nkubaze yego nta gihe uba uri kumwe n'umuntu ukabona arikirije ati ego kandi n'umuntu usuje umuntu aba agiye kwitaba Imana batangiye kuza oya nagari kuza batangiye kuza so ubundi bwo nyine tuvuge wenda kare nari kubaza ngo se mugiye kuri date ukunda n'umuntu uyifite ufite iki umenye ko afite ubwo burwayi bwa schizophrenia kumva ibintu bidahari wakura n'umuntu nyine umukobwa nabayeho mbabaye nabayeho magetse igihe kinini oya wenda twarakundanye ari muzima akagenda iza tugiye nta kibazo akura afite nka byose ni ibintu ngiza ni umuterapiste karaka waba wahiye kareka mbese ubundi se kuki wumva ko wayitinya nese bera wowe uyirwaye byagenda bite ngiye nyirwaye urwaye se nk'ubundi nkuko narwara ibiheri ko narwara atandukanye ibiheri no kwikiriza ibintu bidahari ko warwara agahinda gakabije cyangwa uko waba psycho bakukajya muri psychiatric hospitals ibintu bisanzwe twagiye none se ubwo wenda tuvuge umuntu umukobwa ni best friend wawe ariko best ukabona ubunyambo yego ukabona nyine arayifite ntabwo amufasha kwivuza kandi wenda oya best we wamuvuza best wanagikubita ukakivuza mu best we ntari nuko nta best ngira nyine ngawe yakora ibyo bintu ntako mufite wapi uwo best nawe nshaka ufite za monobipaje oya mani se kuki wumva ko nyine utagira utamufasha mani ibyo bibazo ni by'abaganga nese ngende muganga kandi ari inshuti yawe ari inshuti yawe ubwo bushuti wabushyira ku ruhande ngese ni inshuti n'aba ngo abasaza niyo banga abasaza yewe ya nyine wamufasha kumujyana kwa muganga tu bakamuvura ariko ntabwo najya ku inshuti nawe zikomeze gutya iyi ni indwara ivurwa igakira ni indwara ni indwara isanzwe kandi mpamvu niba unayifite yo gusa niba nyine ubona ufite utuntu menye ko ntuzajye kuri date oya mubwire ntazajye kuri date si umukobwa mugenzi wawe se uri kuva bazirwara ratuzajyeyo ntazagukubita uzajyeyo unabirye unabinywe urageze urakare oya amafaranga y'abandi urakare ushaka uzarakare uzitwaza ibinini cyangwa ngo ajye kwa muganga
bibaho, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bibaho, kandi ntugomba kugira ipfunwe kubera ko ufite ewana ntugire ubwoba. Jya kuri date, ariko n'indwara ivurirwa igakira, uzajya kwa muganga nibona nyine ibintu bimenyetso, niba wowe uri gukundana n'umukobwa cyangwa se umutipe ukabona nabirwaye, ukabona afite imyitwarire idasanzwe, tukabona arahindutse, menya ko ari ubwo burwayi afite kandi kwa muganga baravura. Manzi ujye kwa muganga mbere yo kujya kuri date. Oya, manzi yo kuri date bari kujya kwa muganga. Uzazirinda yawe. Icyo gihe hari abantu benshi bavuga nk'ubusikama runga, kabiza abantu imitima yarahindutse, man nta rukundo rurwanya rwo rukibaho. Hari ukuntu nishobora kubona arwaye ibyanyabyo tu, urarwaye ibyanyabyo, ukajya kuri date, urumva, ukicara ukanywa ayo mawayini, ibyo n'ibiki. Ni gute se umuntu atakumva ko ari ubusikama? Yabyumva gutyo. Ahubwo niba uri umukobwa uzi ko ufite ubwo burwayi, mumusobanurire mbere ko mujya kuri date, sibyo? Ababizi yagiye no kuba. Ariko nyine ibyo bavuga ngo bihishe, hojya ubishe ari inkoko z'abantu urakubitwa. Cyakoze ntabwo ari ibintu ugomba guhisha, ntabwo ari ibintu ugomba kugutera ipfunwe, ibintu bisanzwe niba ubimenye mbere wa mugani, kuri moto yose igira iyayo. Icuri kuri date z'abandi wapi. Niba mwakoze ikiganiro musubscribing, muliking, musharing abandi, commenting, mukore clack it kuri subscribe, clack it kuri share, clack it kuri like, aba TikTok basigaye barasana. Clack it, sharing, clack it, commenting, clack it. Ariko ubundi si tubikwiriye clack it cyangwa ubireke ntabwo tukibingi.